Hallelujah. Yes, ashimwe cyane. Tuanje kubasuza uyu munsi dushima Imana kwa njye kuduha amahirwe yo gusangira ijambo ry'Imana nkuko tumaze kumenyera buri ku cyumweru tuba turi kumwe nawe tubagezaho ijambo ry'Imana nka Prayer Palace Church. Nongeye kubibwira ko nitwa Moses, Apostle Moses, nyoboye Prayer Palace Church. Ndi kumwe na Pastor Hassan dukorana umurimo w'Imana. Turabakiye mwese abadukurikiye muri iki gitondo kandi twizeye yuko uko tuza gusangira namwe ijambo ry'Imana muza guhabwa umugisha mu izina rya Yesu. Haleluya. Reka dusenge dushime Imana. Data mu izina rya Yesu turagushimiye ku uyu munsi, tugushimiye Mana ko ukomeza kuturinda, tugushimiye ku bw'ineza yawe, tugushimiye kuba amahoro utanga, tugushimiye kuba ijambo ryawe rizima rifite imbaraga, tugushimiye ku Mwuka Wera uduhumuriza udufasha ari umwigisha wacu. Tugushimiye muri byose kuko uri Imana yacu, uri ubuhungiro bwacu, uri imbaraga zacu. Komeza uganze muri twebwe, komeza uganze mu badukurikiye bose, kuko kwa kuganze muri twebwe imbaraga zawe ziganze mu izina Yesu Kristo w'i Nazareti. Reka turusheho kugenda tugusobanukirwa no mu ijambo ryawe, kandi uzane gusubizwamo imbaraga, uzane gukira, uzane kubohorwa, amavuta yawe atembe, imbaraga zawe zitembe, wamba ukomeze ganza mu mitima yacu, mu gihugu cyacu, mu miryango yacu, izina rikomeze kuba no gushyirwa hejuru, ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye. Amen. Rero uko tumaze iminsi tuganira ku ijambo ry'Imana rivuga ku mbaraga ziri mu ijambo ry'Imana, power in the word of God, power of the word of God, imbaraga ziri mu ijambo ry'Imana. Rero uku kwezi kose niryo jambo tumaze iminsi twiga, turarisoza uyu munsi. Ukwezi gutaha tuzakomeza undi murongo, ariko uyu munsi turashaka kugira ngo dukozinge cyangwa dusoze iri jambo rivuga ku mbaraga ziri mu ijambo ry'Imana. Nizeye ko uko turushijeho kugenda tubyiga tubyinjiramo dusobanukirwa imbaraga ziri mu ijambo, imbaraga zo kubohorwa, imbaraga aho tumviramo n'ijwi ry'Imana, aho tumviramo n'ubuhanuzi mu izina rya Yesu Kristo, uko biduha n'ibyiringiro mu buzima, rikaduha ibyiringiro nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo ibi byanditse twarabihawe kugira ngo biduhe ibyiringiro. Ni ibyiringiro tuba dukeneye biri muri iri jambo ry'Imana. Ibyiringiro niho hava no kwizera, kandi kwizera kukarema, kandi nuko kwizera kuzana no kumva ijambo ry'Imana. Kandi nkuko Imana yabwiye Yesu ngo iri jambo aritekerezeho ku manywa n'ijoro, nibwo azabashisha muri byose. Rero uko Imana turushaho gukangurira kurikunda no kuryiha no kuryitaho, ihishura rikaza mitima yacu, guhishura kaza mu buzima bwacu ku ijambo ry'Imana, niko ririshaho kugenda rigira imbaraga, no mu gusenga kwacu rikagira imbaraga mu izina rya Yesu. Haleluya. Amen. Rikagira imbaraga mu gusenga kwacu, rikagira imbaraga mu buzima bwacu uko tugenda buri munsi, iri jambo rikaba rifite imbaraga mu izina rya Yesu Kristo. Reka dusome muri igitabo cya Yohana igice cya 15 umurongo wa gatatu. Basasana dusomera ubutumwa bwiza yanditswe na Yohana igice 15 umurongo wa gatatu. None mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye,
mugume muri je nanjye ngume muri mwe none mumaze kwezwa ni jambo nababwiye haleluya amen mumaze kwezwa ni jambo nababwiye haram mu buzima tucamo buri munsi hari ibintu byinshi wavuga bimeze nkaho bitwanduza byabari uko duhura n'abantu buri munsi n'amagambo tubwirwa cyangwa se n'inkuru mbi tuba tumvishe zigatuma tugira wenda nk'uboba tukagira n'ibintu bitandukanye biba bitwanduza navuga ko biba bitwanduza byabari no muzima bwacu uko tugenda dukura hari amagambo umuntu yavuga ku buzima bwawe hari amagambo umubye yavuga ku buzima bwawe rikaba ijambo wakomeza rikaba rifite bikomeye mutima wawe urigendana buri munsi rikashiraho limite rigashiraho imbago ku buzima bwawe aho utarenga kubera amagambo wumvise cyangwa se mu byo abantu batubwira yakwaturaho ijambo iyo dukunda kuvuga nk'imivumo cyangwa se umuntu akakubwira ijambo riremereye ribe iryo jambo rikaba ari ijambo rifashe mu mutima wawe no mu bitekerezo byawe niho kenshi hubakira n'ibihome umuntu ugasanga afite ibihome mu buzima bwe noneho niyo wasenga ariko aya magambo ari mu mutima wawe ya yandi yashinze imizi mu mutima wawe ya yandi yakwanduje ya yandi yashizeho izo mbago ku buzima bwawe akwereka yuko utazarenga ha cyangwa se niyo ugerageza ariko hari ikintu mu mutima wawe wiwira buri munsi hari ikintu wiwira hari ikintu utekereza hari ikintu ugenderaho hari n'umuntu ushobora kugenda akumva yuko umutima wavuga ati nago ndi mwiza ndi yanga nago musa neza na ariko ukumva yuko nta uzagukunda nago ufite icyangiro kuzima bwawe ahubwo mfite icyangiro nta feva ngira nta haraho ntarenga iyi ndwara mfite niyo muri yango sinzakira ukibwira hari ibintu byinshi umuntu yakwibwira bikaba bishinze imizi bifite imbaraga ariko bitahuje n'ijambo ry'Imana kandi ari ibintu by'umwijima ari ibintu bituma umuntu aba amera nk'ahahumye ku maso y'umutima mu buzima bwe atabasha kurenga ahantu atabasha kugera mu gitangaza cy'Imana mu kwizera kwa mubohora kwa mubatura niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo muzamenya ukuri kandi ukuri kuzabatura kandi uko kuri ni ijambo ry'Imana rero Yesu aravuga ngo amagambo magwiye mu magambo magwiye arabeza ijambo ry'Imana rifite ukuntu riza rikazana mind nshyashya icyo bita renewal of the mind ijambo mind ikahinduka nshyashya bibiliya ivuga ngo dukwiriye kuba renewed tukagira ibitekerezo bishya hakabaho ibitekerezo bishya icyo utangira kwibira mutima wawe kigahinduka igitekerezo gishyashya nka wa mugore wagiye gukira indwara wari ufite ikibazo cy'amaraso imyaka cumi n'ibiri avuga ngo akomeza kwibwira mutima we aravuga ngo nimukoraho gusa ndakira hari ibintu uko ugomba kuba wibwira mutima wawe no muri iki gihe amagambo yigiringiro ugomba kuba wibwira atari mu gusenga gusa ariko uko ugenda ubitekerezaho aya magambo uyatekerezaho Dawudi wasengera aravuga ngo may the words of my mouth amagambo ava mu kanwa kanje and the meditations of my heart ibyo ntekereza mutima wanjye be pleasing unto God bibi bintu bishimishije Uwiteka amagambo y'akanwa kanje n'ibyo ntekerezaho izo meditations ibyo ntekerezaho bibi bintu binezeza Uwiteka rero ugomba kuba amagambo ari amagambo yeza akuraho ibintu byose waba warabyumvise kuva ukiri muto hari ibintu umuntu aba yumva kuva akiri muto cyangwa se yakurikira televiziyo ugasanga hari ikintu imaje byubatse ibitekerezo byubatse muri we imaginations bitangiye kubaka muri we
yagenda akabona harimo gutsindwa harimo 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 kubona nta ejo nago arimo kureba neza ejo haza ubuzima bwe naga arimo kumva neza ahagana ni muri Zaburi ya 22 aho avuga ngo let the words of my mouth and the meditation 22:14 and the meditation of my heart be acceptable, be pleasing unto God. Ima bibiri binezeza uiteka. Bibiri bishima ni ma. Bibiri dia jambo uko imana yaritanze iri jambo ari ukuri rideza. Rirakiza. Rirabohora. Ritanga umuco. Ritanga gusobanukirwa. Amen. Mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Rero hari ibintu byinshi tugenda dukurikira buri munsi tugendamo buri munsi hari abantu benshi duhura nabo hari amagambo menshi duhura mu iyo tu interactinga n'abantu hari umuntu ushobora kubira hari umuntu ohora afite amagambo ashaririye udashaka ukumva ushaka no kumwegera kubera ko amagambo buri gihe havuga na amagambo ashaririye atuma umutima wawe ushari uhinduka nk'umuntu ushaririye n'ukubera iki nukubera yuko nawe muri we ibirimo nibimuvamo biranduye numwanda ariko amagambo Yesu avuga yo areza azana uko kwera umuntu agacya mu mutima ukumva umuntu arakeye haleluya ne ukumva umuntu arakeye bibiri avuga ngo Yesu avuga neza ngo icyanduza umuntu ntago ari kiva hanze icyanduza umuntu ni kiva imbere muri we ikitwanduza nikiva imbere muri twebwe rero kuzuza amagambo y'Imana mu mitima yacu ni kiratweza kikazana umuntu kuba akeye mu mutima we kandi kuba umuntu akeye mu mutima we nibyo bituma umuntu abasha kugenda neza hari n'abantu bakomeza gusanga wenda no mu buzima bwacu uko tugenda buri munsi biravuga ngo reka amagambo yacu abe yuzuyemo ubuntu amagambo yacu agomba ko yuzuyemo n'ubuntu hari abantu wenda uko tubayeho no mu Gikristo ugasanga abantu bahuye n'ibintu bitandukanye mu buzima no mu Gikristo harimo abantu bafite imitima imeze nabi no mu muntu ugasanga arashinja abandi ko ari wenda abantu b'abanyabyaha abantu bakora ibyaha ariko n'uburyo abivuze nibirimo ubuntu nibirimo kubera ko nawe nubwo uko ameze afitemo ikintu cy'ubufarisayo haleluya kintu cyo kumva ko ari intungane ariko amagambo yacu agomba kuzuramo ubu buntu akaba ashimishije ku buryo yubaka abantu ari n'imitima ari n'imitima mu izina rya Yesu Kristo so dusubira kuri iri jambo ryo kuba umuntu amagambo Yesu uko yavugaga aya magambo amagambo ye harabo yabaga arimo kweza nubwo harimo abo yakomeretsaga mu izina rya Yesu Kristo harimo Bibiliya iravuga ngo nibuye rikomeza imfuruka ariko nibuye risitaza bamwe ariko rigakomeza abandi rero mu magambo ya Yesu Kristo harimo kwezwa mu ijambo ry'Imana harimo kwezwa so turimo kuvuga mu bintu byanduza imitima harimo byaba ari mu buzima bwacu byaba ari no mu uko tugenda duhura n'abantu harimo abantu tuba duhura nabo mu rusengero umuntu akaba mu rusengero buri munsi agahura n'ibintu bitandukanye buri munsi ariko wajya gusanga umuntu hari ukuntu atagihagaze neza mu buryo yakaba yahagarara mu muhamagaro cyangwa se mu bukristo bwe kubera ibyo yagiye ahora nabyo bikanduza umutima we bikamusiga ibikomere bikamusigamo uwo muhanda mu mitima we yareba ibintu byose uko abasha gusesengura cyangwa kugenzura ibintu byose akabigenzurira muri wa mutima wanduye icyo gihe ugasanga nta bigushizeho limite ariko muri ibi bihe icyo numva gikomeye iyo umuntu yihaye ijambo ry'Imana aryinjiramo asenga nikaza nihishurirwa rimuzanira kureba ibintu neza nk'umuntu uceye mutima bibiri avuga ngo ku kigoramye ku kigoryi Imana yigaragaza
nkigoranye nuvuga ko kuri wowe iburyo uri bubona ibintu biraterwa n'umutima uburyo urebera mu ijambo ry'Imana ndi gutumye ugira amaso abasha kureba neza ayo mutima wawe ayo mitima yacu ashobora gutuma umuntu abasha kureba situation akayireba neza abantu akabareba neza mu rukundo mu mutima uce atari mu ruwango harimo n'amagambo vuga ukaba ushobora gukomeza umuntu ukaba ubasha gutuma n'umuntu asubizwamo imbaraga bugatuma umuntu yumva urukundo rwinshi rw'Imana hakabaho feva iza ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya. Reka Imana rero ifashe no muri ibihe niba wari winjiye muri iki gihe wenda wumva hari ibintu byinshi byanduje umutima wawe ku bijyanye n'umurimo w'Imana, ku bijyanye no gusenga, ku bijyanye n'abakozi Imana, ku bijyanye n'itorero, ku bijyanye n'ibintu bitandukanye, hari ibintu bandika amakuru bakasebya abantu bagasebya abakozi Imana, ukumva ibintu benda baravuga ngo ibitangaza bigikoreka abakozi Imana n'abateka mutwe ibintu nk'ibyo ngibyo umuntu akumva ibintu bitandukanye, ariko ushobora kwinjira mu Mana neza no mu ijambo ryayo rikakweza rikagutunganya rikagushyira mu murongo ukabasha kumva neza n'ici n'ijwi ry'Imana uko rivugana nawe muri iki gihe rikagushyira mu murongo ukabasha guhagara neza. Bibi Paulo nuvuga neza hari jambo Paulo avuga ndashimisha aravuga ngo uko mpagaze imbere y'Imana nago mfite umutima uncira urubanza imbere y'Imana n'imbere y'abantu. Hari umuntu uba aho umutima conscience umutima ukaba uranduye kucaha ukandura ugasanga umuntu arakora icyo ariko yarakimenyereye na mutima uhari mu mutima we wo kumeneka wo kwihana umutima warakomeye kucaha yarakimenyeye kibayemo ukaba uri umuntu cyangwa se muri information n'amakuru umuntu yumva ugasanga n'umuntu wahindutse uhangana kandi akagwira yuko akorera Imana nawe ariko agahangana akavuga ibintu mutima we uranduye akavuga imitora akavuga amacaca akavuga abakozi Imana reka mbere iyo mutima wanduye ni ikintu kibi gikomeye cyakwicira business cyakwicira ubusabane bwawe n'Imana byakwicira urugo byakwicira ibintu bitandukanye relations zawe n'abantu buryo bavugisha kubera iki kubera ko umutima wawe ikiwanduje ni bya bindi byose wenda hari umuryo ushobora kumva amakuru ku muntu warangiza kumva amakuru ku muntu ukumvura amanze kubera amakuru wumvishe umutima ukaburanduye kubera ko ibintu wumvishe biri negative cyane ariko ijambo ry'Imana riratweza rikadushyiramo positive rikadukiza imitima yacu rikagiza ibikomere. Haleluya. Yesu yaravuze ngo yaje gusana ibisenzegeri bibitima ishenjagwe ari abantu bafite imitima yanduye n'ibintu bitandukanye byaba ari amashari byaba ari urwango byaba ari information zitandukanye ariko ijambo ry'Imana iyo rije risana umuco iyo warihishuriwe mu gusenga nida twese kandi turagikeneye cyane ku buryo n'uburyo usenga tukeneye umutima ukeye yuzi imbere y'Imana usenga. Amen. Wagera ku murongo wa karindwi ubwo aho ngaho muri Yohana 15 murongo wa karindwi 15 murongo wa karindwi haravuga ngo nimuguma muri njye nimuguma muri njye amagambo yanjye akaguma muri mwe ya magambo Yesu yavuze atweza amagambo ye akaguma muri twebwe amagambo yanjye akaguma muri mwe musabe icyo mushaka cyose musabe icyo mushaka cyose haleluya muzagihabwa buri umuntu iyo afite umutima ukeye neza ubasha gusobanukirwa ibintu byose neza hari uburyo bikorohera no gusaba neza. Yes. Nta gusabira mu irari kubera ko ntabwo hari umuntu ujya gusenga akabihagarara amagagara mu bwoba bwinshi wenda information wakiriye iteye ubwoba nta kwizera kurimo uwo mutima wuje mu bwoba nawe n'umutima wanduye cyangwa se umuntu agasabira no mu irari bitandukanye ariko ibi bihe avuga nimuguma muri njye n'amagambo yanjye akaguma muri mwe aya magambo ye
harimo amasezerano y'Imana harimo imbaraga z'Imana zirema zirema ubintu bitandukanye zirema ibitangaza hanyuma hakabamo n'iryo jambo ritwesa iryo jambo izambo y'Imana direza uko waba umeze kose jambo y'Imana aravuga ngo nimuze tujye nawe naho ibyaha byaba ari wanduye cyane muri make uraza kweswa haleluya rero Imana idufashe uko usenga y'amagambo ye ajya muri twewe ashinga imizi muri twewe atweza atwinjiza amasezerano abasha kuturemera ibintu bikomeye niyo tuje imbere y'Imana ngo icyo dusaba cyose turajya hafi bibiri avuga ngo turasaba ntiduhabe kuko dusaba nabi gusaba nabi nawe biterwa kenshi n'uwo mutima uko umeze n'uburyo umeze haleluya ariko mu izina rya Yesu Kristo uko twinjira mu gusenga turimo kwezwa no muri bihe mu ijambo ry'Imana rushaho kutweza urushaho kubona ibisubizo byinshi by'ibintu wategereje wenda iyo limite yajemo kubera kwandura kw'amagambo umuntu yumvise biveho umuntu abone yinjira mu bisubizo bitandukanye yinjira amasezerano atandukanye yinjira munezero udasanzwe yinjira mahoro adasanzwe yinjira mutima udafitanye ikibazo n'uwari wese yinjira umuntu ubo wumva ubabariye wumva umeze neza wumva nta kibazo ufitanye n'umuntu wari wese nta kibazo ufitanye wenda naho usengera cyangwa se nuba waravuye no mu rusengero utagisenga ukumva noneho ufite umutima wo kujya gusubira mu nzimana ukanezerwa mu nzimana ukanezerwa kongera gukorera Imana ukanezerwa kongera kuba imbere y'Imana ukanezerwa kongera gusenga haleluya mu izina rya Yesu reka pasosani dukomeza nyunganire dukomeje muri ijambo uko Yesu Kristo avuga yuko ijambo rye riratweza ndumva ni nabwo buryo Bibiliya ivuga yuko ijambo ry'Imana ni indorerwamo twireberamo tukamenya uko turi tukamenya abo turi ndumva ko iri jambo Yesu Kristo avuga mu buzima bwacu cyangwa se ni jambo dusoma mu byanditswe byera nkuko Bibiliya bitubwira yuko ibyanditswe kera byose byandikiwe kugira ngo bitwigishe iyo umuntu afite ijambo ry'Imana muri we rishobora gukora uyu murimo wo kweza ubuzima bwe no gutunganya umutima nk'uko wavugaga umutima ugatungana umutima ukagira iyi mind ikaba nshya umuntu agashobora no kugira ibitekerezo bizima na za revelation uburyo bwo guhishurwa bukomoka kubera yuko umuntu yejejwe mu mutima umutima utunganye utunganijwe n'ijambo ry'Imana iri jambo ry'Imana rishobora gukora imirimo myinshi mu buzima bw'umuntu hari ubwo buryo bwo kweza bwo kudutunganya bwo kuduhindura bashya bwo gutuma dukiranuka ibyo byose ijambo ry'Imana rirabikora mu buzima bwacu icyo wavugaga uburyo bwo kurikomeza no kurigumana mu mutima umuntu agahora aritekereza amanywa na nijoro nkuko Yosuwa yabwirwaga aya magambo ari mu gitabo cy'amategeko ntukarurire kuyibwira amanywa na nijoro ntukabure kuyatekereza uko umuntu ashobora guhishurwa agatekereza yuko Yesu Kristo yavuze ngo none mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye akamenya yuko umuntu kumva ijambo byonyine bishobora kumweza n'uyu mwanya uko tubivuga imbere y'ubwoko bw'Imana imbere y'abantu badukurikiye nuko hari uko akumva ijambo mind igahinduka perspective wareberagamo ibintu intumbero wareberagamo ibintu igahinduka ukareba mu bundi buryo bwiza butunganye bushobora gutuma umuntu akomeza kujya imbere niyo mpamvu uko wavugaga niyo mpamvu usanga ubuzima bwacu bufite za boundaries izo za limite zituma tutarenga aha nuko hari ibyo uzi mu mutwe mu mutima wawe mu bitekerezo nibyo ugenderaho barambwiye ngo ntabwo umuntu yajya yagenda ngo acuruze ngo bikunde barambwiye ngo iyi ndwara irica uyirwaye nakira barambwiye ngo ayo magambo yose akanduza ibitekerezo akanduza umutima uyu mutima ntushobore kubamo kwizera kandi kwizera biri yavuga ngo umukiranutsi wanjye azabishwa no kwizera uko iyo umutima wanduye kwizera nago kuba kukirimo nduva ko iri jambo uburyo
byinjira muri twebwe riranakora ubuke n'icyanditswe twa wasomye ubushize cyo muri cyo mu Heburayo ibice byaho bine umurongo wa 12 bavuga ngo ijambo ry'Imana rifite imbaraga rifite imbaraga nubwo ko nubwo waba udashobora kwemera kwezwa no gutunganywa kubera ko iri jambo rifite imbaraga ushobora no kukweza by force ushobora no kukweza mu buryo bw'imbaraga zaryo ukera wanze ukunze nubwo ko iri jambo rifite uburyo rikomeye cyane yango nubwo turimo kugana ku musozo wo kuvuga imbaraga z'imwe ijambo ry'Imana ariko ni ibintu agomba kuba afite mu buzima bwe akahora abigenda nkumura kugira abakristo yuko niyo dufite topic nk'uko nguko twari dufite topic ntabwo ibirangiye irangiranye n'ukwezi kwa gatanu ariko ntabwo ikwiye kubirangiye mu bitekerezo byanjye ntabwo ikwiye kubirangiye mu buzima bwanjye rero hari cyanditswe kintu numvaga nshaka kongeraho kuri icyo Pawulo avuga nawe mu rwandiko rwa kabiri yandikiye Abakorinto ibice byabo bitandatu dusome ku murongo waho wa karindwi Pawulo avuga ngo tuvuga ijambo ry'ukuri iri jambo ry'ukuri avuga tuvuga Pawulo yavugaga tuvuga ijambo ry'ukuri natwe umunsi tuvuga ijambo ry'ukuri iri jambo tuvuga niryo iringiri Kristo yavuze nababwiye ijambo ryanjye none rimaze kubeza iri jambo natwe tuvuga uyu munsi niry'ukuri impamvu ari iry'ukuri nuko rishobora gukora imirimo n'ibitangaza nuko rishobora gutunganya ibintu bimwe ibyanze gutungana rikabishya mu murongo ibitashobokaga bigashoboka kubera yuko iri jambo rireza riratunganya rikiri ibintu mu murongo rikiri ibintu mu mwanya avuga dufite imbaraga z'Imana kandi dufite intwaro zo gukiranuka z'iburyo n'ibumoso ibi bikomoka muri iri jambo avuga ari naryo avugaga Yesu yavuze iri niryo jambo Kristo yadusigiye niryo jambo yadusigiye natwe tuvuga niryo Pawulo yavugaga ngo dufite imbaraga z'Imana kuba umuntu ashobora no kugira imbaraga z'Imana n'ubu buryo bw'ijambo ry'Imana ryinjira muri we rigashobora kweza rigatunganya umutima we n'ibitekerezo bye ahari imbaraga nkeya hagashobora kuba imbaraga z'Imana ahari kutibwira ibyiza hagashobora kuba kwibwira ibyiza ibyari negatifu bigandika positifu mu mirebere y'umuntu mu nama watanga uwo wahura nawe hari n'abantu usanga wamwegera wamubaza inama z'ikintu avuga ibi bintu ntuzabipime ibintu ntuzabigemo ibi bintu byakwica rwose ntabwo wabishobora ugasanga umuntu acitse intege kandi wenda Imana nicyo yagombaga kumuheramo umugisha ariko kubera yuko uyu muntu nawe aratanga inama zishingiye mu mutima ubabaye wakomeretse wahuye n'ibibazo bikomeye noneho ntabone yuko hari imbaraga zamubashishije akaguma muri icyo kintu bigatuma ashobora gutanga inama nawe zidakwiriye zitari buze kurema imbaraga z'Imana mu buzima bw'umuntu kugira ngo ibyo atekereza gukora n'ibyo yifuza gukora byihute kandi bigire umusaruro haleluya Amen. Yesu nashimwe cyane Amen. Agakomeza kavuga ngo kandi dufite intwaro zo gukiranuka z'iburyo n'ibumoso kandi dufite intwaro zo gukiranuka izo ntwaro zo gukiranuka dufite mu mitima yacu zikomoka muri iri jambo iri jambo ry'ukuri niryo ritumye umuntu agira intwaro muri we zo gukiranuka ibyo twavugaga bijyanye n'uburyo umutima uba wanduye kuko iyo umutima wanduye burya no gukora ibyaha biba byoroshye kubera yuko umuntu aranduye mind ye irapfuye iratekereza ibibi no gukora ibyaha biba byoroshye ariko iyo harimo ubu buryo bw'ijambo ryejeje umutima w'umuntu ryejeje ibitekerezo bye nuvuga ko hashobora kubamo uburyo bwo kubona mu mutima we kubera rya jambo hazamo izi mbaraga z'Imana zikaremamo intwaro zo gukiranuka kuri buri munsi ku munsi uko yahura n'ikibazo icyo ari cyo cyose akaba ashobora kumenya uburyo akitwaramo ntasigare agitereyemo ibaba ntasigare agikoreyemo ibyangwa n'Uwiteka nk'ibyo Dawidi yavugaga nibiki ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumura iri jambo niryo rituma umuntu ashobora gukiranuka ni nabyo tuba tuvuga yuko Kristo niwe uzana gukiranuka mu buzima bwacu kuko Kristo niwe jambo ry'Imana ryahumetswe
uyu munsi iyo turi muri Kristo Yesu uko bivuga ngo twatuwe ibyaremwe bishya nayo magambo tuyavuga kubera yuko hari ijambo ry'Imana ryanditse ibyo bivuga nibyo rituma twaramenye ko turi bashya tutarikiri babandi bakera imitekerezo ya kera igashira ibyo umuntu yibwiraga bya kera bigakurwaho kubera ijambo ry'Imana ryinjiye mu buzima bwe ndatekereza ko rero ijambo ry'Imana uko turyumva mu buryo butandukanye hano Pawulo yavuze ngo rituma dukiranuka iburyo n'ibumoso hari intwaro zituma dukiranuka iburyo n'ibumoso mwene data udukurikiye utekereza n'uburyo bwo gukiranuka hari abantu bavuga ngo gukiranuka birakomeye ngo n'intwaro ngo intungane bwira zicumuye karindwi ntabwo ari ko biri gukiranuka birashoboka kubera ko dukiranuka kubw'imbaraga z'Imana dukiranuka kubw'ijambo ry'Imana nibyo ubu butumwa bwiza bw'ukuri bwa Yesu Kristo nibwo butuma dushobora gukiranuka kuko harimo imbaraga ziduhesha gukiranuka ngo ziri iburyo n'ibumoso nuva ko turi protege iburyo n'ibumoso ko umuntu adashobora gukora icyaha nkuko Dawidi muri icyo cyanditswe yavuga reka nkomereze muri icyo cyanditswe kiri muri Zaburi ijana na cumi n'icyenda hari igihe wumva ibyanditswe ukumva bifitanye isano Zaburi ijana na cumi n'icyenda umurongo w'ijana na mirongo itatu ijana na cumi n'icyenda umurongo w'ijana na mirongo itatu umurongo w'ijana na mirongo itatu uravuga ngo gwishyurwa amagambo yawe kuzana umucyo gwishyurwa amagambo yawe kuzana umucyo urumva iri jambo niryo rya jambo wavugaga Yesu Kristo yabwiye abantu ababwira ijambo maze kubabwira ijambo ryanjye kandi iryo jambo ryarabejeje nuko aya magambo ngo gwishyurwa amagambo yawe kuzana umucyo ubushize twavugaga tunavugira mu buryo bwa reverasiyo bwo gwishyurirwa iri jambo ry'Imana rigomba kuba ririmo gwishyurirwa kubera kuritekereza no kuryibwira rijyaho rikavamo ikintu kizima gishobora kubeshaho umuntu aricyo cyitwa guhishurirwa iyo rero umuntu ahishuriwe uyu mwanditsi wa Zaburi we Dawidi aravuga yuko bizana umucyo iyo abaye guhishurirwa ijambo ry'Imana bizana umucyo bizana umucyo wa mucyo wavugaga wo mu mutima iri jambo ukuri yishurirwe rireza rikeza umutima rikeza ibitekerezo rigatuma ibintu byose bihinduka umucyo kandi Yesu Kristo yavuze ngo ugenda mu mucyo ntagasitara iyo rero uri mu mucyo kubera ijambo ry'Imana uba ushobora gukora ibintu bisobanutse kandi bitunganye bishimwa n'abantu kandi bigashimwa n'Imana ibyo wavugaga umuntu ashimwa n'Imana aticira urubanza adafite icyo yishinja kubera yuko mu buri we harimo umucyo w'ijambo ry'Imana ryazanywemo na Yesu Kristo aravuga ngo gwishyurwa amagambo yawe kuzana umucyo guha abaswa ubwenge guha abaswa ubwenge nabaze ntekereza aba baswa ni bande kenshi iyo tuvuga abaswa tuba tuvuga abantu batize batagize gute ariko biba byenda kumera nkabyo n'ubundi ariko mu buryo bw'ijambo ry'Imana umuntu w'umuswa ni ukubera ko ntabwo afite ubumenyi mu ijambo ry'Imana niyo mpamvu tuba dufashe n'umwanya wo kuryigisha ntabwo afite ubumenyi mu ijambo ry'Imana na reverasiyo y'ijambo ry'Imana iri muri we harimo ubuswa bwinshi byahise binyibutsa icyanditswe kimwe kiba mu byakozwe n'intumwa ibice byabo bine cumi na gatatu ba bantu badufasha bajye bashyiraho hari ibyo tutari busoma ariko bikajyaho n'abantu bakabyirebera icyo cyanditswe kiri mu byakozwe n'intumwa ibice byaho bine umurongo wa cumi na gatatu Petero na bagenzi be ngo bari mu rubanza icyo gihe bari mu rubanza barimo baburana ariko ngo bakumva ukuntu pointi zabo ziri ku murongo amategeko bayumva neza bumva bazi uburenganzira bwabo bumva bazi ibintu neza none ngo barangije aba bababuranyaga ngo bwabo baravuga ngo reka aba bantu ko batize tuzi ko ari abaswa ibi bintu babikuye he ariko ngo mwanya bahita bibuka yuko babanye na Kristo ngo bagendanye na Kristo babanye na Kristo kubana na Kristo icyo bivuze ni ukuba mu ijambo rya Kristo nibyo wavugaga hariya ku murongo wa karindwi batubwiye nimuguma muri jye kuguma muri Kristo kumenya Kristo ni ukumenya ijambo rya Kristo nuko ushobora kuba ufite ijambo rya Kristo muri wowe nicyo kivuze yuko agumye muri wowe atuye muri wowe agendera muri wowe rero nuvako no mu buryo bundi
iri jambo sino kuzana umucyo gusa ahubwo riyazana n'ubwenge gazana n'ubwenge umuntu agashobora kumenya ibyo atashoboraga kumenya akibwira ibyo atashoboraga kwibwira agatekereza ibyo atashoboraga gutekereza nimo rimwe n'imwe tugahura n'abantu ugahura n'umuntu ukabona ubuzima bwarahindutse neza neza komaze ese byagenze umuntu akavuga ngo ni Yesu wabikoze ariko reka mbabwire iyo babivuga bene abo bantu nagaruko Yesu yaje ngo akore ibindi bintu no ni ijambo rya Kristo ryasanye ubuzima muri we rirarema rituma yumva business ivuyeyo projet runaka ivuyeyo akamenya ikintu yakora mu gihe gikwiriye gishobora kumutunga kikamubeshaho n'umuryango we n'abana be ndetse n'igihugu kikungukiramo rero uko mudukurikiye muri iki gitondo mwumva ijambo ry'Imana muri tekereza amanywa nijoro muryibwire ni ijambo rifite imbaraga ni ijambo rikomeye ni ijambo rifite ubwenge ryuzuye ubwenge icyanditswe twasomye ubushize cyangwa mu Bakolosayi kivuga ngo Yesu Kristo ngo ijambo rye rigwire muri mwe rifite ubwenge ijambo rya Kristo rigwire muri mwe rifite ubwenge ribigishe ribatunganye rikuremo bya bikomere bavugaga rikuremo umwanda rikuremo isayo rikuremo buri kintu cyose kujya ngo umuntu asigare erega umuntu arabimenye nawe urabimenye kubera ko ni indorerwamo nawe urabimenye uragaruka ukavuga uko biri kose ndabyumva muri jyewe yuko nta kibazo mfite haba mu bantu haba no kumana nta kibazo mfite uwiteka mwisha amen kubahereje ijambo rye ijambo rye riradukiza haleluya no mu mateka yawe ibyakwanduza umutima mu mateka yawe waciyemo washobora kuva mu gutekereza amateka ukareba imbere Pawulo nuvuga neza ngo nibagiye ibiri inyuma basingira ibiri imbere kugira ngo mfate icyo Kristo yamfatiye haleluya nashavugaga muri Zaburi 19:14 navuga let the words of my mouth amagambo yakanwa kanje and the meditations of my heart nibyo ntekereza mu mutima wanjye be acceptable and pleasing in your sight bibe bishima imbere yawe bibe bishima imbere y'Uwiteka kandi ikintu cyatuma ibyo dutekereza bishima imbere y'Imana ni kuba dutekereza mu murongo w'ijambo ry'Imana amen mu kuba ijambo ry'Imana ritwejeje ni kuba ijambo ry'Imana ridushize ku murongo Imana itwifuriza riradutunganya riratweza riraturinda riduha ubutsinzi riduha gukira kuko yohereje ijambo rye iryo jambo rye riradukiza rirabohora tuzamenya ukuri kandi nuko kuri kuzatubatura rirabohora imitima yacu rirabohora mu buzima bwacu ritanga ibyiringiro rigatanga ibyiringiro rikazana kwizera mu izina rya Yesu Kristo iryo jambo rirashikamye rifite imbaraga rifite ububasha riradushoboza riraguhagurutsa haleluya amen iyo mwuka ritubeshaho kuko nkuko twavuze ngo umuntu agabeshaho n'umutima gusa aho babeshaho n'ijambo ry'Imana rivuye mu kanwa k'Uwiteka iri jambo iyo rihagurutse umutima wari guha imbaraga kuko umuntu w'imbere iyo yumvise ijambo ry'Imana agahawe imbaraga akagaburirwa tukari uko turyifuza uko riza mu mitima yacu riraguha gutekereza gushasha rikaguha ibitekerezo bi renewed bitekerezo bishya bitekerezo muri Kristo bishasha mu izina rya Yesu ukagenda ureba ibintu muri butandukanye ureba ko bishoboka ufite andi maso areba kandi ukabona ubutsinzi mu buzima bwawe mu izina rya Yesu reka nsome byakoze numa 22:32 Njya kuzina intumwa 22:32 Kandi none mbaragije Imana n'ijambo ry'ubuntu bwayo. Mbaragije Pawulo arubira itorero arabira ngo mbaragije Imana. Haleluya. Amen. No n'ijambo ry'ubuntu bwayo. N'ijambo ry'ubuntu bwayo. Haleluya. Amen. Mbaragije Imana kandi mbaragize n'ijambo ry'ubuntu bwa haleluya icyo yumvaga bakeneye nk'itorero rikomeye muri icyo gihe nuko bari bakeneye ijambo uko dusoza uyu munsi iri inyigisho ivuga ku ijambo ry'Imana ubyo wabucamo uyu munsi ibyo ubona bikomeye
ibibona bidashoboka imbere yawe ibibona bikugoye ibibona nka limite ibibona biburwaye umutima wawe buriya n'uburwayi bukomeye n'ubutagaragara n'uburwayi bwo mu mutima gusanga umuntu afite trauma afite ihungabana afite ibintu bitandukanye mu buzima bwe byatuma atanahaguruka byatuma yiheba byatuma agira inzozi mbi byatuma ahabuka ibyo byose icyo dukeneye gikomeye ni imbaraga z'ijambo ry'Imana mbaragijima kandi buriya n'indwara nyinshi zo mu buryo bw'umubiri ziva mu buryo bw'umwuka ariko iyo umwuka umeze neza niyo umubiri waba urwaye biravuga ngo umwuka w'umuntu uzamurinda mu cyago cye amen uzakurinda mu ndwara yawe ijambo ufite n'isezerano ufite ryakurinda mu cyago ryakurinda mu ndwara ryakurinda ukanesha ukabivamo ukarenga ryakurinda mu cyago cyo gupfusha cyo kubura bawe cyo kubura inshuti cyo kubura byose ijambo ry'Imana rikubeshaho haleluya amen rero ijambo ry'Imana ravuga ngo mbaragije Imana n'ijambo ry'ubuntu bwayo haleluya aha ngo ribasha kububaka iryo jambo ribasha kukubaka aya ya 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 iryo jambo ribasha kukubaka amen hari umuntu ukeneye kubakwa muri uyu munsi hari umuntu uva ko yasenyutse muri we ariko ijambo ribasha kukubaka rikubaka umutima wawe iyo mbaragije Imana haleluya ni ijambo ry'ubuntu bwa iyo jambo ribaka urusengero haleluya ryubaka urugo ryubaka business ryubaka umutima wawe riragukiza ibasha kububaka no kubahana ibiragwa n'abejejwe bose no kugira gute subira mu kinyarwanda no kubahana ibiragwa no kubahana ibiragwa aha n'abejejwe bose n'abejejwe bose haleluya aya masezerano turayinjiramo turayinjiramo muri uyu mwaka y'Imana yavuze nibyo yadusezeranije turava mu bwiza twinjira mu bundi bwiza turava mu cyubahiro twinjira mu kindi cyubahiro ijambo riratubatse riraduha kuragwa nabe n'abandi bera bose haleluya kuko nabo ni ryo ryabejeje yabazaniye gukwezwa ryabazaniye gusiranuka ryabazaniye kwizera ribazaniye ubutsinzi iryo jambo rero niyo tubaraze no muri iki gihe iryo jambo ry'ubuntu ni byiza kumva amagambo amagambo kandi ari amagambo neza yahuje n'ubushake bw'Imana n'umurongo w'Imana no mu gusenga ni muguma muri nje n'amagambo yanjye akaguma muri mwe musabe icyo mushaka cyose kandi muragihawe amen birabubaka mwumve mwubatse muri iki gihe mwumve mufite ibyiringiro muri iki gihe mwumve mufite ubutsinzi muri iki gihe mwumve mufite amahoro muri iki gihe turaba turi amahoro turaba turi umugisha turaba turi ubutsinzi turaba turi ibitangaza turaba turi igikundiro mu izina rya Yesu Kristo haleluya amen dufite byose muri Kristo dufite byose bibiri avuga ngo his divine power has given us all things pertaining to life and godliness imbaraga zo manawe zadahaye ibintu byose bijyanye n'ubuzima no kubaho tubinezeza Imana tubahesha Imana no dusome no muri migani 4:23 migani 4:23 aravuga ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa uko twavuze kare ngo ibiva hanze ntabwo ari byo bitwanduza abo ibiva imbere ya umutima wawe so icyo wakiriye umutima wawe bijya aba nibyo tucamo n'inkuru n'ibintu bitandukanye n'abantu tugenda nabo iyo ubyemereye kwinjira mu mutima aho no hari kwandura noneho byatangira kuva muri wowe bikuvamo mu buryo bw'imvugo mu buryo bwo kubitindaho bwo kubitekerezaho umuntu agatangira kuvuga agatangira kwatura amagambo yo kutizera amagambo yo kwitotomba
amagambo yo guhangayika yo kumva yuko ndapfuye ndashize sinzi uko sinzi ko ejo mbaho amaganya menshi guhangayika kwinshi stress nyinshi ibi byose uko bije bigafata mitima yacu ngatangira no nibyo byabuje n'Abisiraheli kwinjira mu gice cy'amasezerano kuko no mu bihe binjiyemo byatangiye kwinjira mitima batangiye kwatura no kuvuga nabi haleluya ni ahandi tuvuga ngo umuntu aranduye ariko bivuyemo no kuba ibimuvamo noneho bitewe nibyo abona nibyo yakiriye mutima we agatangira kugenda amera nkaho n'ikirere kene mbaroma ahantu umuntu umwegere wese arumva yuko yahumuye ariko ijambo ry'Imana iyo rije mitima yacu nituma watura positive urubatse mutima wawe urubatse urareba ukareba iki kirashoboka kubera ko urubatse mutima wawe ibikuvamo nibizima niyo mpamvu ijambo ry'Imana ritubiranga ngo hejuru ibirindwa byose hejuru ikintu cyose warinda no muri bibe icyo warinda icyo ikiza mutima wa kitari cyiza cyashaka gufata umutima wa kitari cyiza ni ukuba ushizeho uburinzi ku mutima wawe niyo mpamvu no gusenga Bibiliya ivuga gusenga iravuga ngo ntukagire ikiguhangayikisha icyo ari cyo cyose ubwo tubyingingire dusenga tubyingingire dushima maze amahoro y'Imana arenze ayo umuntu yatekereza arenda umutima wawe akarenda n'ibitekerezo byawe ni ukuvuga ko ayo mahoro ashyiraho uburinzi ashyiraho uburinzi ku mutima agashyiraho uburinzi ku bitekerezo uko ijambo Imana ivuga ngo hejuru ibintu byose birindwe urinde umutima wawe niyo mpamvu n'ijambo Imana ikwiriye kuba ryuzuye umutima wawe bisendere iko iryo jambo ryuzuye n'ubwenge bwari bwose rigomba kuba ryuzuye umuntu aryumva arisengeramo aritekerezaho arimedita muri ayo mahoro mu bitekerezo bigenda biba bisha arimo kwezwa ibyiringiro biza haleluya none ukarinda ikintu cyose cyasenya umutima wawe ukaguma uko wubatse ukaguma urindwa kuko out of it are the issues of life kuko ibiva mu mutima wawe nibyo bituma ubuzima bwawe ibikugose reka ibitu ibyo tureba uyu munsi ntago ari byo bifite ubuzima bwacu ntago ibi amateka yacu ariyo afite ubuzima bwacu no ntago situasiyo uko imeze ntago ariyo ifite ubuzima bwacu ijambo Imana rivuga ngo turi mu isi ariko ntago turi ab'isi hari ikigize ubuzima bwacu Imana niyo igize ubuzima bwacu ijambo Imana rivuga ngo muri we turiho kandi muri we tuzabaho Imana niyo itubeshaho Imana niyo idushoboza rero ni byiza kuyiha no kwiha ijambo ryayo kuko irakuzi idufite imigambi niyo mpamvu iyo umwanzi afashije gufata imitima yacu iyo situashinjiye imitima yacu ikintu cyose cyafashe imitima yacu tuba dufite gutsindwa ariko ijambo ry'Imana ari ryo rifashe imitima yacu rikabitabaza rigakomera ukarihagararaho ibyiringiro byo kurenga ibyiringiro ukabona n'ibitangaza ibyiringiro niyo mpamvu ijambo ry'Imana n'amahoro y'Imana bikwiriye kuba birinda umutima wacu kuko iryo jambo aho bavuga ngo murinde imitima yanyu kurusha ibindi byose hepfo ho batangira bavuga imbaraga ziri muri aya magambo umwana wanjye wumva amagambo yanjye uyakomeze nureba uburyo nureba ibumoso uyakomeze haleluya hanyuma urinde umutima wawe kuko amagambo cyangwa se ibintu byose iyo kinjiye mutima niho hari ubuzima bw'umuntu iyo ijambo ry'Imana rigize contact rikava hano mu bitekerezo ihishura rikinjira mu mitima rigashinga imizi umutima nibo Bibiliya ivuga ngo iryo jambo rirera imbuto kandi iki kenshi bigifasha kugira ngo iri jambo ryinjire mu mutima rishinge imizi umutima nuko usenga no gusenga warangije gusoma ijambo
Muka imana ni tuko twavugaga muka imana niwe wigisha ukiha muka imana akari kwigisha no mu gusenga niho bigenda hari igihe dutangira gusenga umuntu ibitekerezo bitatanye biriya hantu hatandukanye cyangwa se none wa uko wakomeza gusenga rya jambo wageraho ngaho hari muka imana akuzana ihishuri aya magambo niyo utangira kwibwira uko ugenda uyibwira uyatekereza uko bigenda binezima iri jambo niho ritangira kugenda rigira imbaraga rifite imbaraga muzima wacu rikera n'imbuto nyinshi mu izina Yesu Kristo rero dufungukire Imana n'ijambo ry'Imana hari igihe dukunda kuvuga ngo umuntu umutima we impamvu hari abantu bafungukira ibintu bitandukanye muri bo kurinda imitima yacu hari umuntu ushobora gufungukira ibintu bitandukanye muzima bwe umuntu akavuga uriya muntu namufungukiye namufunguriye umutima wanjye yarangiye yaramemukira asiga umutima wanjye ubabaye ugize ushwanyagurutse ufite ibikomere abantu benshi babaye kubera ko imitima yabo bayifunguriye ibintu bitagomba gufungurira imitima yabo batarize imitima yabo ariko ikintu tugomba gufungura imitima yacu gikomeye no gufungurira Imana imitima yacu ijambo ry'Imana rigafungura kuko muri iryo jambo ry'Imana ntabwo tuzigera dukorwa n'isoni amen ntabwo Imana ntabwo yaduhemukira ijambo ry'Imana Bibiliya ivuga ngo bene ibyo byiringiro ntibikoze isoni ibyiringiro biri mu ijambo ry'Imana ntabwo bikoze isoni uko tubona iyo avuga ngo amagambo yawe yanduti ibyo kurya turabizi ko Imana itamukojeje isoni Imana yamushumbushije imyaka imushumbushije imbiko nukuvuga ko mu buryo bwo kwiha ijambo ry'Imana Pawulo abwira Timoteyo aravuga ngo ibi bintu ubyihe kugira ngo kugira umumaro kwawe abantu bose kuzagaragara abantu bose ijambo ry'Imana uko uryiha n'umutima wawe wose ukarirya rikakurutira ibyo kurya rikagira umumaro ukarisengera rikahinduka ishirirwa nkuko Imana yabwiye Yesu ngo aya magambo uyatekereza ku mpamvu n'izo tuzi exploits n'ibitangaza Imana yakoresheje Yesu aho yageraga akabwira n'izuba guhagarara Imana iramubwira ngo aho uzakandagira hose ndahaguhaye niho ijambo Imana rigeraho ngo rikavuga muri Yesu rikavuga ngo nta jambo na rimwe Imana yabwiye Abisiraheli ya ritasohoye amagambo yose Imana yababwiye yarasohoye Imana nikoze so ntiwabyihaye iri jambo twaryihaye uko Imana yavuze Imana si umwana w'umuntu ngo ibeshe nagaruye n'umwana w'umuntu kugira ngo yicuze ibyo yavuze no kubikora izabikora ibyo yadusezeranyije no kubisohoza izabisohoza haleluya mbaragije Imana n'ijambo ry'ubuntu bwayo mukomere mu mbaraga z'Imana dukomere mu ijambo ry'Uwiteka dukomere mu masezerano y'Uwiteka hari ubutsinzi hari gukomera hari ibitangaza hari favor hari imigisha hari ibyiringiro hari kwizera mu izina rya Yesu Kristo Mungu abariki dusoreze kwa sasa unasengere n'abakizwa amen reka dusoreze kuri ijambo twavugaga n'ubundi ryo mu byakuzwe n'intumwa cyanditswe narangisomye na nijoro nanjye reka tubwire abantu bari badukurikiye bamaze iminsi badukurikira tubabwire ngo yuko tubaragije ijambo ry'Imana tubaragije Imana n'ijambo ryayo rifite ubuntu bwinshi rishobore kububaka kandi rishobore no kubahana ibiragwa n'abera bose ibyo ba Aburahamu basezeranijwe bakabyakira namwe ibyo Imana ibasezeranya muri ibi bihe byanyu muzabibone mu izina rya Yesu ibyo Imana yasezeranije abitwa mu bami icyanditswe na Hosea soma Imana ivuga yuko ibyo Imana yasezeranyije Yehu byose ngo byarasohoye yuko yari yamubwiye ko abana be bazaba ku buyobozi mu butegetsi ariko ngo ibyo byose byarasohoye rero uko dusoza uyu munsi natwe nibyo tubasengera nibyo tubaturaho turavuga ngo ijambo ry'Imana ryuzuye ubuntu bwinshi ribane namwe kandi bitume mubasha gusingira ibyo mwasezeranijwe iby'imirage iby'amasezerano arambye yayandi atinze yayandi mutegereje igihe kinini mu izina rya Yesu asohozwe n'ijambo ry'Imana mu mitima yanyu no mu bitekerezo byanyu bigere naho bigaragarira amaso y'abantu nk'uko Pawulo yabibwiraga Timoteyo Uwiteka abahe umugisha murakoze cyane
turizera yuko abantu babadukurije batandukanye mu ntara hirya no hino abaduhamagara mwese turabasengera kandi turakomeza no kubasengera turabifuriza amahoro turabifuriza ubutsinzi turabifuriza ibyiza muri Kristo Yesu ndetse n'abantu badukurikira hirya no hino mu matorero atandukanye yacu aho ari za Rulindo za Gisagara ndetse na Gicumbi n'ahandi hatandukanye turabasengera turavuga ngo ijambo ry'Imana rigwize imbaraga mu mitima yanyu kugira ngo ribashe kububaka birenze kandi ribakomeze ribageze ku masezerano mu izina rya Yesu. Reka dusengere umuntu wabakeneye gukizwa muri iki gitondo sura n'aya magambo. Mwami Yesu ndagushimiye ngo icyubahiro ndagushimiye kubwa ijambo ryawe. Ijambo ryawe ni rizima, ijambo ryawe ni ukuri, ndaryumvise muri iki gitondo, nanjye niyemeje kugukurikira. Muri iki gitondo ndakwakiriye nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwanjye. Natuje akanwa kanjye kandi nijeje umutima wanjye yuko Yesu Kristo uri umwana w'Imana kandi wapfuye ukazuka. Kuba muri iki gitondo mbazweho gukizwa ndakijijwe mbaye icyaremwe gishya mbaye umwana w'Imana ndababariwe ndacunguwe ibya kera birarangiye mu buzima bwanjye mu izina rya Yesu. Reka tugusengere Uwiteka Mana isumba byose mu izina rya Yesu Kristo turagushima mwami aho tugeze uko turi Uwiteka ni kubwa ijambo ryawe Kristo. Muri iki gitondo hari abumvise ijambo rya bakabumva bagiye bakwakiriye bakwemeye nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwabo. Turabasengeye kandi tubaragije Imana n'ijambo ryayo kugira ngo bashobore gukomeza kubakwa mu mitima yabo no mu bitekerezo byabo. Ijambo ryawe ribeze, ijambo ryawe ribatunganye mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo Mwami Imana bashobore guhanwa ibiragwa n'abasezeranijwe hamwe n'abera bose mu izina rya Yesu. Turagushimiye Mwami. Uwiteka Mana isumba byose dusengeye abantu bose bari badukurikiye Mwami bafite ibibazo bitandukanye byaba birimo indwara, byaba birimo ubukene, byaba birimo n'ibindi bibazo bitandukanye biri mu buzima bwacu mu izina rya Yesu Kristo, birimo no mu buzima bw'abadukurikiye Uwiteka. Turasenze ngo mu izina rya Kristo Yesu kubwa ijambo ryawe rikomeye kandi rifite imbaraga reka ryinjiye muri ibyo bibazo ribitunganye bishyire ku murongo yeze imitima yabo mu izina rya Yesu kugira ngo bashobore gusingira no kwakira ibyo wasezanije Uwiteka mu izina rya Kristo Yesu. Tuvuze gukira ku barwaye, tuvuze kubona umugisha mu izina rya Kristo Yesu. Turabaturaho ubuntu bwawe, amahoro yawe, ineza yawe n'imbabazi zawe. Reka bibomeho iminsi yabo yose yo kubaho mu izina rya Yesu Kristo. Dusenze mu twizeye. Amen. Murakoze naho ubutaha.